Mbere yo kugira ngo nkubaze ku 1/10, njye ngiye kukubwira icyo ntekereza ku 1/10 se cyangwa n'uburyo njye mbikora. Njyewe ureba hano, uraza kumbwira niba mbikora nabi, niba mbikora neza, uraza kungira inama muri make. Cyane. Ni urugero, nshobora kwikorera amafaranga, nkabona nk'500,000 yanjye cash. Mu 500 simba ngomba gutangaho 50,000 bya 1/10. 500 bavuze mu Runyarwanda rukomeye cyane. 500,000. Niyo mitwaro 50. Imitwaro 50. Nkakuraho imitwaro 5. Njye niba mfashe ya mitwaro 5, mu mwanya wo kuyifata nkayitwara mu icaci, nkaba nagenda nkafata bano bana ba street kid cyangwa se abantu babayeho nabi, nkajya nko mu rugo rushonje, nkaba narugurira umuceri bihwanye na cya 1/10 ngomba gutura, cyangwa se nkagenda nkafata abana bo ku muhanda, nkabaha icyo kurya, nasagura balance nkaba nabasha kubaguriraho imyenda. Ese mba nkoze ikosa kuba nafashe ayo mafaranga y'icya 10, mu mwanya wo kuyatwara mu rusengero nkajya kuyahereza abo bana, mba nkoze ikosa? Naho cya gihe uba wagize neza, ariko uko nguko ibyo ngibyo uba watabaye mu mafaranga yawe, ariko ayo 1/10 akwiye kuba 1/10, hanyuma noneho nariyo yo gufasha ukamufasha bidahwanye na 1/10, kuko ariyo aba yahaye Imana. Noneho iyo umaze ziriya ni iz'Imana, ubu iyo uzikozeho ukazikoresha biriya, ntabwo uba wakoreye ziriya, ntabwo ziba zakoreye Imana. Uba watabaye nkawe nk'umuntu, ukuntu umuntu atabara. Njye ku bwanjye hariho n'abantu bamwe na bamwe tubyumva kimwe, tubitekereza kimwe. Ndumva bamwe dufite amakosa menshi. 1/10 twari dukwiriye kuba twajyana mu nzu y'Imana, turagifata tukagifashisha abantu. Kubafasha Bivuze ngo ni amakosa tuba twakoze. Kubafasha si bibi. Si bibi. Ntabwo ari bibi, ariko gufata izakabaye 1/10 ngo uzitange iriya, ayo ni makosa. Buriya cya gihe n'ubundi ntacyo uba watanze, ntabwo kandi ntabwo kiba cyagize akamaro. Hari ikindi kibazo njya nibaza. Abana b'abakobwa baba mu nsengero, na cyane ab'abarokore, reka ariko mbivuga, ntabwo bajya bifuza kuba babana n'umuntu uvuye hanze, cyangwa se urukundo nawe urarubizi rujya aho rushatse, siko bimeze? Hari igihe nshobora gukundana n'umwana ari umurokore, ariko iwabo batanyishimiye, bavuga ati: "Uriya mwana ni ikirara, uriya mwana bigenza gutya." Bakaba bakanga no kumpa umwana wabo bitewe n'icyo kibazo. Ese abo babyeyi wabagiriye iyihe nama se, cyangwa umusore umeze nkanjye wamugiriye iyihe nama? Uvuze yuko umukobwa uba mu rusengero w'umurokore. W'umurokore. Nshobora gukundana nawe kandi njye nari umurokore, nshobora kuba ninywera icupa, nakora ibintu birenze, ariko njye nawe dukoze iki? Dukundana, ariko mu by'ukuri ari umurokore. Ariko iwabo bakajya bavuga ati: "Uriya mwana ni umupagani, ntabwo tumushaka, dushaka kujya muri famille yabo." Ese abantu babayeho bate batyo? Ese uwo mukobwa wamugiriye iyihe nama? Umusore wamugiriye iyihe nama? Ababyeyi wabagiriye iyihe nama?